Twihuta rero tuje makuru agezweho kano kanya murasaza bwa Republika Demokarasi ya Kongo ibintu byongeye gusubira irudubi cyangwa se byongeye kuba bibi cyane. Haravuga makuru kuri FDR ndetse na M23 aho rwose aba ba FDR na Wazalendo bahuye n'uruva gusenya biteye bite bakubitiwe hehe. Amakuru yerekeranye n'imirwano aravugwa gute, hanyuma turababwira ku byerekeranye na General Dunia uri kuvugwaho amakuru atari meza. Uyu General Dunia cyangwa se General Otroporo Karame babandi nyine babyigira wo muri Wazalendo turakubwira amakuru amwerekeyeho we n'umugore we rwose. Ahangaha rero akaba ari General Dunia wo mu mutwe witwa ngo ANCH ariko nyine bakaba n'ubundi bari muri Wazalendo ariko bose baba bafite imitwe itandukanye murabizi, harimo za Mayimayi Mazembe Mayimayi biroza n'izindi zitandukanye ariko bagahurira mu cyitwa Wazalendo. Uyu rero we aba mu witwa ANCH akaba rero ari kumwe n'abandi nyine barimo ngo bajamari bafatanya ibyo byose bakaba ari bo babahurira muri uwo mutwe wo muri Wazalendo. Aha rero uyu mugabo aravuga amakuru atari meza rwose, ni ibyago. Turakubwira uko ibintu byifashe, hanyuma nandi makuru akomeje kuvugwa mu rasazo bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo. Harabo rero leta zunze ubumwe za Amerika hari abantu zamaze kohereza muri Republika ya Demokarasi ya Kongo. Abo bantu ni bantu ki babohereje mu buhe buryo, byose uraza kubyumva muri aya makuru. Ariko kandi turaza no kugaruka ku makuru ari kuvugwa kuko ari kuvugwa mu Burundi kuri Perezida Ndayishimiye Evariste Ndayishimiye Neva, ndetse rwose reka duhite tunahera ku nkuru ziri kuvugwa nyine mu gihugu cy'u Burundi duhere kuri Perezida Evariste Ndayishimiye. Nge nitwa Isaac Neza mbahaye ikaze. Murabizi yuko mu gihugu cy'u Burundi mu minsi yashize havuzwe inkuru ndetse rwose mara n'igihe kirekire ivugwa n'uyu munsi iracyavugwa, yerekeranye n'iki n'iturika ry'ibisasu cyangwa se ububiko bw'intwaro bwahiye bugakongoka aho bita muri Kabaze naho bita muri zone ya Musaga hariya mu majyepfo y'umujyi wa Bujumbura, ndetse binaca igikuba cyane kuko habayeho kwitana bamwana mu ngabo z'u Burundi bagenda bavuga bati harimo ubugambanyi ati kuko ntago byumvikana, ntabwo ari umuriro gusa kuko barabanje gutangaza yuko ari inkongi y'umuriro yabikoze, haza kumvikana amajwi ko byaba ari igitero ngo cyaturutse hehe. Byinshi nyine byagiye bivugwa, bamwe bakazanamo na M23 cyangwa se Red Tabara ngo niba babagabye igitero hariya i Bujumbura bityo bagatwika ububiko bw'intwaro hariya muri Kabaze. Ariko ubu ibyo nyuma yuko bigiye bitangazwa leta igatangaza yuko ari umuriro watumye haba icyitwa sirikwi kugira ngo nyine izo ntwaro zishye, hari ikimaze gutangazwa na Perezida Evariste Ndayishimiye mu kanya kashize. Uyu mugabo rero yatangaje iki? Perezida Evariste Ndayishimiye Neva, perezida w'u Burundi nyine yatangaje ko inkongi yafashe ububiko bw'intwaro mu kigo cya gisirikare cya Kabaze i Musaga mu mujyi wa Bujumbura mu mpera za Werurwe 2026 yitatewe n'umuriro w'amashanyarazi. Bitandukanye n'ibyari byagiye bitangazwa mu minsi yashize bikanatangazwa n'inzego za leta harimo n'iz'umutekano. Mwaranabyumvise yuko byanatangajwe na Generali Baratuza Gaspard, uyu ngaka akaba ari umuvugizi w'igisirikare cy'u Burundi FDNB, wahamagaje igitaraganya itangazamakuru mu masaha akuze rwose. Arabahamagaza ati nimuze turebere hamwe ibiri kugenda bivugwa, nkureho ibihuha cyangwa se ntange umucyo. Icyo gihe atangaza ko ibyabaye byatewe n'inkongi y'umuriro cyangwa se nyine impanuka y'inkongi y'umuriro, bityo ububiko bw'intwaro bwo muri Kabaze burashya cyangwa se nyine intwaro zirashya zirakongoka kuko hanapfiriyemo rwose abasirikare, hanapfa abaturage b'abasivile. Ariko leta yatangaje yuko nta musirikare wahapfiriye, ko hapfuye abaturage bagera muri 13 nk'uko nyine byatangajwe. Aha rero ububiko bw'ibisasu muri iki kigo bwafashwe n'inkongi ku mugoroba w'itariki 31 Werurwe 2026, byose byaraturitse, bimwe bisenya inzu z'abaturage n'ibindi bikorwa bitandukanye harimo n'ibikorwa remezo byica abantu nk'uko leta yabitangaje ngo abantu 13. Ariko hakaba n'amajwi aho ihwiswa avuga ko abapfuye bagera muri 50, ahubwo harimo abaturage n'abasirikare bari muri kiriya kigo cya gisirikare cyangwa se muri babiko bw'intwaro. Ariko leta yatangaje ko ari abantu 13 niyo makuru dufite, ndetse rwose ngo binakomeretsa abantu 57 barimo abasirikare 3 nk'uko leta y'u Burundi yabitangaje muri iyo minsi iryo sanganya rimara kuba. Mu kiganiro rero Perezida Ndayishimiye amaze gutangaza mu kanya gato y'itangazamakuru atangaje ko abantu bihutiye kwemeza ko ngo ari umuriro w'amashanyarazi wateje kariya kaga, ngo kubera ko biramenyerewe ko iyo habaye ikintu nka kiriya bivuga ko ari inkongi y'umuriro nta kundi byagenda. Ngariko mu kiganiro ngariko uyu mukuru w'igihugu rero Ndayishimiye
akaba yatangaje ko mu bubiko bw'intwaro nta muriro w'amashanyarazi uhaba, kandi byari byamaze gutangazwa n'ubundi. Hari abantu batandukanye bavugaga bati mu bubiko bw'intwaro ubundi ntabwo hashyirwa umuriro w'amashanyarazi. By'umwihariko i Burundi birazwi neza yuko mu bubiko bwaho bw'intwaro nta muriro w'amashanyarazi cyangwa se nta mashanyarazi agira gute ahashyirwa cyangwa se ahagezwa. Batise byagenda gute yuko haba sirikwi y'amashanyarazi nyamara nta muriro w'amashanyarazi uhaboneka? Aha rero na Perezida Ndayishimiye urumva yuko yasubiyemo ibyo abantu batangazaga, ahamya ko ibyo bihagazeho kuko yigeze kuba umusirikare ushinzwe ibikoresho bya gisirikare kandi ko yasuye kabaze kenshi. Abantu batangiye kuvuga bati noneho Ndayishimiye yishyize hanze cyangwa se yimenye inda cyangwa se nyine yimeneye ibanga, kuko nyine leta yari yatangaje yuko atari ibitero bya drone nkuko byagiye bitangazwa, nta kindi cyahabaye ahubwo ko ari umuriro w'amashanyarazi. Urumva rero ko Ndayishimiye perezida w'u Burundi nawe rwose atangaje ibinyuranye n'ibyo leta y'u Burundi yatangaje. Ati ikintu cya mbere kizira ahari biriya nta muriro w'amashanyarazi ujyayo, nta muriro w'amashanyarazi uhagera. Impanuka y'inkongi si Burundi gusa, nta gihugu na kimwe kitagira iyo mpanuka, ahubwo bitarakugeraho ushimira Imana uti Imana nisingizwe mu ijoro. Perezida Ndayishimiye yasobanuye ko impanuka y'inkongi ishobora guterwa n'ibintu byinshi, kuko ngo n'ibisasu bishobora gukubanaho bikabyara umuriro cyangwa se bigashyuha cyane. Umvaho naho yanyuranyije imvugo. Yatangaje ko rero Burundi buri gukora iperereza kuri iki kibazo rwose kugira ngo hamenyekane uwaba warateje kano kaga, kandi ko ngo bisaba kubikora gake gake, ngo bari kugenda babikora gake gake. Abantu bari muri kabaze bari kubazwa, ndetse n'abandi batandukanye bari hafi yaho ngaho, ndetse n'abandi bo mu nzego z'umutekano cyane iza gisirikare, nabo ngo bari kugenda bakorwaho iperereza nk'uko byatangajwe na Perezida Evariste Ndayishimiye. Nyamara amakuru atugeraho ava hariya imbere mu butegetsi bw'u Burundi, ndetse by'umwihariko imbere mu gisirikare, agaragaza ko hari abasirikare bamaze gutabwa muri yombi bagera muri 70, bari hagati ya 70 n'ijana nk'uko bitangazwa. Rwose byegeze no gutangazwa n'ibinyamakuru byo mu Burundi, harimo SOS Media, ni ikinyamakuru rwose gitangazwa inkuru zicukumbuye cyane muri aka karere by'umwihariko iwabo mu Burundi. Aha rero cyatangazaga ko hari abantu kugenda batabwa muri yombi buhoro buhoro bakekwaho ibikorwa by'ubugambanyi, ibikorwa byo kuba bararangaye, hakaba karakaga cyangwa se hari hakagabwa icyo twakita nk'igitero, kuko hari n'abavuze ko nyine ari igitero cya drone, ko habanje kugaragara mu kirere ibishashi by'ibara ry'icyatsi, nyuma baza kubona hakurikiyeho iturika ridasanzwe mu kigo cya gisirikare cyangwa se hari muri kabaze. Aha rero bakabisanisha nuko byaba byarakozwe na drone cyangwa se ikoranabuhanga rya drone. Aha rero uko Perezida Evariste Ndayishimiye yabitangaje. Tukiri mu Burundi kandi n'ubundi Perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye yatangaje ko nubwo General Guillaume Bunyoni uyu ngo yigeze gufungwa rwose mu minsi yashize, ndetse aza no gufungurwa, bamwe batangira kuvuga ngo ni igitutu Perezida Ndayishimiye yashyizweho kubera ko amatora mu bihe biri imbere aregereje, bati ntabwo yakomeza kwitwara nabi kuko n'ubundi uyu mugabo yafunzwe mu buryo butavugwaho rumwe. Ibyo byose byagiye bivugwa. Uyu rero General Guillaume Bunyoni yabaye minisitiri w'intebe kuva 2020, n'umushikiranganje wa mbere nyine mu Burundi niko babivuga, kuva 2020 cyangwa se 2020 kugeza 2022, nibwo kugeza 2022, hanyuma aza gutabwa muri yombi nk'uko namwe mwabibonye. General Bunyoni rero yafunguwe by'agateganyo ku itariki 11 Werurwe 2026 nyuma y'imyaka hafi 3 afungiwe ibyaha birimo gutegura umugambi wo kugira nabi umukuru w'igihugu, guhungabanya ubukungu bw'igihugu no gutunga intwaro binyuranyije n'amategeko. Uyu mugabo akaba ari umugabo rwose uvuga rikijyana mu gihugu cy'u Burundi, kuko rwose afite n'abantu benshi bamukurikira cyangwa se bamuyoboka, ku buryo bamwe banavuga bati ni umuntu ufite ijambo rikomeye cyane. Ni nayo mpamvu bamwe babisanishaga no kuba wenda Ndayishimiye yaragize ngo amwikize akaba amubitse mu ibohero, kuko babonaga ko ari umuntu utoroshye. Usibye no kuba rero ari umuntu uvuga rikijyana, ni n'umugwiza atunga nk'uko mu Burundi yabivuga, ni umuntu ufite amafaranga menshi cyane, yabaye mu minisitiri, yabaye umuyobozi ukomeye, ariko kandi no kubijyanye n'amafaranga ni umuntu ufite amafaranga menshi cyane hariya mu gihugu cy'u Burundi. Afite ibizu byinshi, afite ibikorwa byinshi birimo amafaranga menshi, afite amamiliyaridi rwose hariya, ku buryo ubona ko uyu mugabo kuba yavuga rikijyana nta gitangaza kirimo. Rero urukiko rwari rwamuhamije ibyaha, ibi byaha byose rwari rwabimuhamije, yari ashinjwa, rumukatira igifungo cya burundu cyangwa se umunyororo nyine wa burundu, runategeka ko imitungo ye yose uko yakabaye irimo inzu 153 zihenze cyane ifatirwa kugira ngo ikurwemo ihazabu
ya miliyari 22 zirenga gato z'amafaranga y'u Burundi yagombaga kwishyura leta y'u Burundi. Mu mpamvu rero ubushinjacyaha bukuru bwari bwashingiyeho bukamufungura by'agateganyo General Bunyoni harimo kuba maze igihe arembye buriya ngo yararembeye mu ibohero cyangwa se muri gereza, kuko kuva mu Kwakira 2025 yararwariye mu bitaro bikuru bya Gitega acungiye umutekano mu buryo bukomeye cyane atari muri gereza nyirizina. Rero mu kiganiro President Ndayishimiye yagiranye rwose n'ikinyamakuru hariya mu Burundi cyitwa Yaga Burundi, yasobanuye ko Bunyoni yafunguwe by'agateganyo bitewe nuko abaganga bemeje ko arwaye mu mutwe afitiye uburwayi bwo mu mutwe, kuko byagaragaye ko ntacyo byabimaze gukomeza gufunga umuntu nk'uwo ufite ikibazo cyo mu mutwe. President Ndayishimiye rero akaba rwose yagize ati wowe wahana umuntu urwaye mu mutwe waba uri umugome. Icyo gikorwa kirahari mu bijyanye n'amategeko agenga ibihano. Umushinjacyaha mukuru ashobora kureba akavuga ati uyu naho yakwitahira tuzakomeza kumukurikirana ntacyo agiye konona. Uyu mukuru w'igihugu rero yavuze ko rwose nubwo Bunyoni yafunguwe atemerewe kwidegembya uko yiboneye, kuko atemerewe kujya ku kibuga cy'indege cya Bujumbura cyangwa se kujya mu mahanga uko abonye kose. Aha rero nibyo President Ndayishimiye yatangaje. Nawe Bunyoni rero yari mu bantu batinyitse cyane mu Burundi nk'uko nakubwiye, kuko yakoze n'indi mirimo irimo kuyobora polisi, yabaye igipolisi cy'u Burundi no kuba yarabaye minisitiri w'umutekano ndetse na minisitiri w'intebe, byose bimugira umuntu utoroshye hariya mu gihugu cy'u Burundi. Ni General Guillaume Bunyoni. Twihuta cyane reka dusubire cyangwa se tujye mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. General Dunia uyu nguyu ni wo muri Wazalendo mu mutwe yitwa rwose ANCH. General Dunia rero wa Wazalendo rwose umugore we yakamejeje, yatangaje ko ubuzima bw'ishyamba bukakaye kandi bamereye nabi cyane, kuko bakomeje gukubitwa cyane n'abarwanyi ba M23 kuko bari kugenda babahiga mu mashyamba yose uko yakabaye. M23 imaze iminsi igenda ibimura ikabarasaho abangaba bitwa ngo ni ba general, nubwo aba bari autoproclamé, bakagenda babahungisha biruka cyane, bagera aho bagiye rwose niba ari mu Bwiza niba ari hehe M23 ikabasangayo ikabahondagura, kuko nk'ibi ngibi umugore ari kubivugira aho bita mu Bwiza. Ariko kandi nyine yatangaje ko ngo yamaze no kuhava agasigaye umugabo we General Dunia wo muri Wazalendo. Uyu mugore yavuze ko ibiri kubaberaho hano mu mashyamba bidakwiye ko bakomeza kuba muri aya mashyamba, ahubwo ko bakwiye kujya mu giturage bakaba mu buzima busanzwe, iby'imirwano bakabivamo. Aha ni uyu mugabo rero Dunia uherutse gutangarizwa na mugenzi we amubwira ati nyamuneka ibyo kurwana ko genda bivuyemo wowe wabivuyemo, nabo bigeze kubana nyine muri iyo mitwe. Ati rwose urabona ko M23 kugenda ibimura buhoro buhoro igenda ibasunika, ati se muzageza ryari? Yayimubwiraga we n'uwitwa General Inyasi. Uyu nguyu banavuga yuko yaba ari umunyarwanda wo muri za FDL wagiye akihindura umunyatura kugira ngo nyine akomeze kugenda yihishahisha nk'uko bikomeza kugenda bikorwa n'ababa muri za FDL n'abandi batandukanye bahunze baturuka mu gihugu cy'u Rwanda. Uyu rero uyu mugore ni umwe mu bagore, bivuga ko ari umwe mu bagore kuko bari abantu ba General ngo Dunia bashimura ibande bose muri za nyatura baba bafite abagore benshi cyane agahishyi, ku buryo rwose usanga afite abagore nk'15 gutyo. Ure akaba ari umwe mu bagore be rwose batangaje ko ibyo kuba bakomeza kuba mu mashyamba hariya mu Bwiza n'ahandi bakwiye kuba babireka bakabivamo, kuko badashoboye kuba bahangana na M23 ikomeje kugenda ibakinagiza cyangwa se bashushubikana ibavana ahantu hagiye hatandukanye, bityo ko bakwiye kuba bava hano mu buryo bugiye butandukanye. Aha rero nkikubwira ibyaba ngaba byabazarendo cyangwa se byaba ba General Dunia, nakubwira ko mu Bwiza aba FDLR bamerewe nabi cyane wa muntu we, ntabwo byoroshye na gatoya. Mu gihe inzara ikomeje kugenda bakubitira mu mashyamba bagenda bihishashamo bihisha M23, kuko no mundi niyo igenzura bira bice bakajya kwiba bitwikira ijoro mu masaha ya nijoro, M23 iri kugenda ikora umukwabo hose ikagenda ibageraho ibakubitirayo, kuko nahangaha rwose yamaze kubageraho. Amakuru nubwo agaragaza ko kugeza ubu ngo nta mibare itangazwa yaba FDL bafatiwe ahangaha. Amakuru agaragaza ko M23 naho yahakoze operation kubahiga kandi ko harimo aba afatiwe. Biriyongera ku makuru nakugezagaho mu mwanya washize nkubwiraho yuko ku munsi w'ejo amakuru nakubwiraga ko hari aba FDL 19 bafatiwe rwose muri hitwa Nyamitabo, ni muri teritwari ya Masisi, aho rwose umuyobozi wo muri iyi teritwari yashyize ku karubanda abo muri FDL atangaza ko mu minsi iri imbere hagomba kuzaba igikorwa cyo gutangaza ko bagiye no kubohereza mu gihugu cy'u Rwanda kugira ngo bakomeze bave hariya mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, bareke guteza akavuyo ndetse na rwasera cyangwa se n'ibindi bibazo bakomeje kugenda bateza bica abaturage bo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya
ya Kongo. Ngayo nguko uko byifashe makuru yerekeranye n'imirwano muri Kivu y'Amajyepfo. Amakuru agaragaza yuko leta ya Kongo cyangwa se igisirikare cya FARDC, abasirikare b'u Burundi, P5 ya Kayumba Nyamwasa, ndetse hakaba harimo na Wazalendo n'abandi batandukanye bakomeje kwisuganya cyangwa se kwegeranya ingabo zabo n'ibikoresho mu bice bitandukanye byo muri Kivu y'Amajyepfo kugira ngo bakomeze gutegura ibitero bagaba kuri M23. Hagaragaye abasirikare bagenda bajyanyigira hirya no hino mu bice bitandukanye byo muri Kivu y'Amajyepfo mu gihe bamaze iminsi birunda muri Kongo baturutse mu gihugu cy'u Burundi. Ubu noneho bagaragawe bajagajaga ahitwa za Mikenke, za Karingi, ahitwa za Mukoko, ahitwa rwose za mu bice byo muri hariya muri gupama za Bijombo. Hose hagaragara abo basirikare b'uruvungitirane cyangwa se b'uruhurirane bo muri Wazalendo, bo muri FDLR, bo Abarundi, P5, ku buryo utamenya ngo ni ibiki. Noneho hari no kugaragaramo ibintu bidasanzwe, ya myenda uwitwa Bitakura aherutse kubagurira Abazalendo bakaba bari banayanze, bamaze no kuyambara, ariko ngo n'imyambaro isa nk'umuhondo ushaka kuba nk'umutuku. Ibyo byendaro cyangwa se iyo myambaro aho uri hose ukagenda bakubita ukabona, waba uri ku misozi cyangwa se bari ku misozi watera amaso ukabona ibintu by'imituku cyangwa se by'imihondo biri kugaragara hirya no hino. Ni imyenda y'ibisurubeti yatangaje abantu batise, noneho imyambaro yo ni bwoko ki mu bya gisirikare eje gutanga irihe tandukanye cyangwa se akandi akahe gashya. Hanyuma andi makuru ntabura kukubwira nuko abimukira 15 birukanwe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bageze Kinshasa tayari. Mu minsi ishize nibwo byo byatangajwe ko nyine hari abimukira bagomba kuza ku butaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo, ndetse hagira n'imiryango itegamiye kuri leta cyangwa se societe civile zatangazaga ko zitishimiye kuba bano bimukira baza muri Kongo kuko nta mutekano uhari, kandi ko ubutegetsi bw'Kinshasa mbere yuko bwakira aba bimukira bwakabanje bugakemura ibibazo biri mu burasirazuba bwa Kongo bishingiye ku mutekano udahagije. Ariko kandi ngo nta nubwo ariho gusa kuko nahaza Kinshasa hari umutekano muke ugirwamo n'amabandi n'ibindi bitandukanye, ku buryo ubona ko leta ya Kongo yananiwe gusekiriza cyangwa se guha umutekano abaturage. Bityo rero kuba bakakira abimukira baturutse hirya no hino ko ari ikintu kibabaje cyane, kuko ntacyo bagiye kubereka cyiza kiri muri Kongo. Rero n'abimukira bagera kuri 15 birukanwe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bamaze kugera Kinshasa ku munsi w'ejo. Ababimukira batari bafite ibyangombwa bibemerera kuba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bose bakomoka mu gihugu cya Peru, abandi bakomoka muri Equateur muri Amerika y'Amajyepfo. Urumva Amerika irabirukana bavanye iwabo ikabohereza muri Afurika. Abo mu nzego za diplomasi bemeza ko barimo abagore 7. Ibiro ntaramakuru by'Abafaransa AFP byo bitangaza ko hashingiye ku masezerano ibihugu byombi byagiranye, Amerika izajya yohereza Kinshasa abimukira bake nibura abantu 50, ariko igiteranyo cy'abazoherezwa bose ntabwo kugeza uyu munsi kiramenyekana. Ntawe uzi ngo ni bangahe, ntawe uzi ngo ni 100, ni magana ngahe, ntabwo kugeza ubu baramenyekana. Ikiro cyo nuko ngo bagomba kujya bohereza bake 40, 30, 50 gutyo. Hanyuma biteganyijwe ko aba bimukira bacumbikirwa by'agateganyo muri hoteli iri hafi y'ikibuga cy'indege mpuzamahanga cya Njiri. Ni ikibuga cy'indege kinini cyane hariya rwose mu mujyi wa Kinshasa. Bahamare iminsi iri hagati y'10 na 15, kandi Amerika yizishyura ikiguzi cyose ko cyakabaye. Ahangaha binavuga ko rwose Kongo ifitemo amafaranga menshi, ari nayo mpamvu Tshisekedi yarubu yavuga ko agomba kubakira uko byagenda kose nubwo abantu babirwanya. Rero buri mwimukira azajya aba mu cyumba cye kimwe ukwe, kandi azaba yemerewe gutembera hafi yaho aherereye, ajye ahabwa ifunguro 2 ku munsi kandi ryiza, kandi azajya arindirwa umutekano na polisi ndetse n'igisirikare. Ishami ry'umuryango w'abimukira rishinzwe abimukira IOM ryatangaje ko nubwo nta ruhare rizagira mu kohereza aba bantu muri Kongo, rizabaha ubufasha bujyanye n'inshingano rifite. Rero batangaza ko kubimukira bazashaka gusubira mu bihugu bakomokamo izabafasha gusubirayo hashingiye ku mategeko agenga ibyo bikorwa by'abimukira muri rusange. Umuvugizi w'ingabo z'u Rwanda Brigadier General Ronald Rwivanga yasobanuye ko u Rwanda bikomeye cyane bihagije ku ngingo ijyanye no kurinda imipaka n'ubusugire bwarwo cyangwa se bw'u Rwanda, birumvikana, ndetse no guhangana n'icyo ari cyo cyose cyashaka kurusubiza inyuma, no kuvuga nyine igihugu cy'u Rwanda.
rero yabitangaje rwose ubwo abakozi b'ikigo cy'imisoro n'amahoro Rwanda Revenue Authority mu Rwanda n'ab'urwego rw'inge rw'ubugenzuzi bukuru bw'imari ya leta OAG bibukaga ku nshuro 32 jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 ubwo yatangaga iki kiganiro yasobanuye ko kugira ngo jenoside yakorewe abatutsi igerweho yateguwe hagendewe ku ntambwe zose ziranga jenoside. Yanavuze kandi ko ibyabaye mu Rwanda kuri ubu biri kuba no muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aho abatutsi bakomeje kwibasirwa amahanga arebera, kandi yanaboneyeho kandi yarabonye ibyagejeje kuri jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda ku bijyanye no gutesha agaciro no kwambura abantu ubumuntu. Brigadier General Rwivanga yerekanye ko muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ibyo biri kuba n'ubu ngubu. Ati muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo babwira umunyamurenge ahantu yabaga guhera kera cyane bati mutahe murasa n'abanyarwanda mujyi wanyu kimwe n'abanyamasisi n'abahandi henshi. Umuntu wese uvuga ikinyarwanda cyane cyane umututsi. Yakomeje agaragaza ko nubwo umuryango mpuzamahanga usa n'udashaka kugira icyo ukora, u Rwanda rwo rwiyemeje kurwanya ko ibyarubayeho bitakongera kuba ukundi. Ati twebwe rero kuko twabibonye tubona n'ingaruka zabyo, niyo mpamvu tubirwanya twivuye inyuma. Ariko isi yose wagira ngo ntabwo yari ihari mu 1994. Ibyabaye mu Rwanda biri kuba ahandi ariko ntacyo bibabwiye. Ndeba abantu bicaye muri Loni, Martin Ngoga ambasaderi w'u Rwanda muri Loni akababwira agasobanura ukabona ntacyo bibabwiye, ariko nyuma yaho ugasanga ngo barafata ibihano. Yakomeje agaragaza ko ibiri kuba mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bisa neza n'ibyabaye mu Rwanda, aho itsinda ry'abantu runaka ryibasirwa abantu bashaka kwica abarigize. Yashimangiye ko rero iryo tsinda itsinda rigeramiwe rihisemo gufata intwaro riharanira uburenganzira bwaryo nk'uko AFC/M23 ibikora, ridashobora gutsindwa kuko riba rirwanira kubaho. Ati ibintu bimwe nk'ibyabaye amateka amwe ari kwisubiramo. Aho itsinda ry'abantu ryatangajwe ko ryibasiwe ku mugaragaro na guverinoma bagamije kuririmbura abantu bamwe bari gufatwa nk'abanyamahanga mu gihugu cyabo. Rero iryo tsinda ry'abantu iyo rifashe intwaro zo kwirwanaho biba bifite ishingiro, kandi reka mbabwire ikindi, ntabwo bashobora gutsindwa kubera ko bafite impamvu zo kurwanira. Yagize ati ushobora kuza ufite intwaro, ushobora kuza ufite misile, ushobora kuza ufite ubwoko ubwo ari bwo bwose bw'ikoranabuhanga, ariko ntuzatsinda ubushake bw'abantu bashaka kubaho. Yasobanuye kandi ko nta hantu na hamwe gukoresha igisirikare hagamijwe kwica abaturage kandi ko nta mateka abigaragaza. Ati ingengabitekerezo ya jenoside ntabwo ishobora gutsinda uko byagenda kose. Niyo wategereza imyaka 50, imyaka 100 ntishobora gutsinda, ntabwo bizongera. Nta kuntu umugambi mubi watsinda umugambi w'umwe, ubwiyunge ntibishoboka. Brigadier General Rwivanga yasobanuye ko mu gihe Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ikomeje kwifashisha FDLR ishaka guhungabanya umutekano w'u Rwanda, ingamba z'ubwirinzi zidashobora kuvaho. Ati twebwe nk'abasirikare tuzakomeza gushyiraho ingamba z'ubwirinzi kuko tugomba kurinda abaturage bacu, kubarinda icyo ari cyo cyose cyaba giturutse imbere cyangwa hanze y'igihugu. Yashimangiye ko u Rwanda kuri ubu rukomeye bihagije mu kurinda imipaka yarwo no kurwanya icyo ari cyo cyose cyashaka gucamo ibice abanyarwanda. Ati turakomeye bihagije kurwanya uwo wese washaka kuducamo ibice kuko dufite ubushake bwo kwirwanaho. Nta ntwaro n'imwe yabasha kuturwanya mu gihe twaba dushyize hamwe, kandi tuzakomeza guhuza imbaraga. Yanagaragaje ko hari urugamba rukwiye kurwanywa n'urubyiruko n'abanyarwanda muri rusange rwo gukoresha imbuga nkoranyambaga mu kuvuga amateka y'ukuri, mu kwirinda ko hari uwagoreka amateka y'igihugu. Ibyo byatangajweho na Brigadier General Ronald Rwivanga, n'umuvugizi w'igisirikare cy'u Rwanda RDF, ubwo nyine yagarukaga ku ngengabitekerezo ya jenoside igaragara mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Rwose ukabona yuko na leta ya Kongo ishyigikira, nyamara rwose hakazamo n'ibihugu runaka bifite inyungu runaka, nubwo ibyo ngibyo atabikomoje, ariko kandi nyine yagaragaje ko uko byagenda kose
umugambi nk'uwo mubi udashobora gutsinda umugambi mwiza w'ubumwe ni mu buryo bugiye butandukanye. Ibiro ni byatangajwe na Brigadier General Ronald Rwivanga. Kugeza ubu rero icyo nakubwira cyo mu bigendanye n'intambara iri kubera mu burasirazuba bwa hagati nuko ingabo za Amerika ziri mu burasirazuba bwa hagati zasubije inyuma ubwato 23 bwari buturutse mu byambu bya Iran. Ibyo nibyo byongeye gukomera cyane. Andi makuru akagaragaza ko Iran yisubiyeho ifunga inzira ya Hormuz ishinja Amerika kutubahiriza ibyari bemeranyijeho. Iyi nzira ya Hormuz yafunguwe ubundi kuri wa gatanu none yongeye gufungwa. Trump yari yarayatangaje ko igihugu cye kizakomeza gufunga ibyambu bya Iran biherereye ku kigobe cya Paris. Iran nayo yahise ivuga ko niba Amerika itabifunguye n'inzira ya Hormuz bagomba kuyifunga kandi ko Amerika nta kiri bukore.